ngo intara iri mu kuboko kwe kandi arimo aragosora amasaka azayahunika mu kigega hanyuma izo nkumbi azazicanisha umuriro utazima. Burya hari abantu benshi mu gifite mikoro mumeze nk'inkumbi zirindiriwe gucanishwa umuriro. Turabashuhuje mu izina rya Yesu abakunzi b'ijambo ry'Imana. Imana y'amahoro ibahe umugisha kandi ibishimire. Imana irabakunda kandi natwe turabakunda. Nizere ko mukomeje kugubwa neza ndetse no guhindurwa n'ijambo ry'Imana. Intara ye iri mu kuboko kwe kandi azeza imbuga ye cyane. Amasaka ye azayahunika mu kigega ariko umurama wo azawucanisha umuriro utazima. Intara ye iri mu kuboko kwe kandi azeza imbuga ye cyane. Amasaka ye azayahunika mu kigega ariko umurama wo azawucanisha umuriro utazima. Hanyuma nagira ngo tuganire ijambo ry'Imana, mbabwire ko Imana iri kudugosora, iri kutugosora, kuko hari ibyo igomba gushyira mu bigega, hari n'ibyo igomba gucanisha umuriro. Intara ye iri mu kuboko kwe. Hano aya magambo Yohana yavuze amagambo menshi arimo arabwira abantu ngo nibatunganye inzira z'Imana kandi nibagorora inzira z'Uwiteka. Arimo aravuga ngo nimwere imbuto zikwiriye abihanye. Akomeza no kuvuga ngo igiti kitera imbuto kigiye gutemwa gikurweho. Ariko ndashaka tuganire kuri aya magambo yavuze. Aravuga ngo intara iri mu kuboko kwe. Ndashaka tuze kuvuga kuri iyi ntara iri mu kuboko kw'Imana. Turavuga ku masaka hanyuma tuvuge no ku murama. Hanyuma turi busange n'imbuto ari umurama uri amasaka, n'imbuto ari amasaka uri umurama, ariko Imana ifite intara. Ese intara ni iki mu Kinyarwanda? Abantu wenda bafite ukuntu babivuga bitewe n'agace bakomokaho. Birashoboka ko wowe ushobora no kuba utabizi, ariko ubundi intara ni urutaro. Urutaro rumara iki? Kumwe umuntu asarura amasaka, kumwe umuntu ashobora gusarura soya, uko umuntu asarura ibishyimbo. Iyo abantu bamaze guhura ibishyimbo, hari n'imbuga yo kwanekaho ibishyimbo. Imbuga ku mbuga, ahanikwa amasaka, ahanikwa ibishyimbo, cyangwa n'ikindi cyose wamaze gusarura mu bintu byerekeranye n'ibinyampeke. Iyo habayeho kuhura, habaho no kugosora. Iyo barimo baragosora, baba bagira ngo rya vumbi cyangwa bya bibabi by'ibishyimbo duto duto cyangwa ya masaka, hari ibintu bita inkumbi, n'utuntu tuba ku masaka duto tw'umukara tuba hejuru. Niyo abantu bagiye gushesha utwo tuntu bagasya amasaka turimo, iyo ari twishi amasaka agenda ari ifu y'umweru ivanzemo n'utuntu tw'umukara. Ni ngombwa ko abantu boza amasaka bakayaronga. Iyo bayagiye kuyashesha n'inkumbi, amasaka arangirika ifu ugasanga ni mbi. Inkumbi rero ubu byinika mu mazi bikareremba hejuru ukabijugunya. Hanyuma rero ngo intara iri mu kuboko kwe kandi arimo aragosora amasaka azayahunika mu kigega hanyuma izo nkumbi azazicanisha umuriro utazima. Nahashaka kubabwira ngo burya mubone ibibazo byose dufite, Imana ifite intara mu kuboko kwayo. Imana irimo kugosora abakirisitu kugira ngo irebe abazamera nk'inkumbi ndetse n'abazamera nk'amasaka. Ihene ngo izazishyira iburyo, ihene izazishyira ibumoso, ariko intama izazishyira iburyo. Igihe Imana izavangura intama n'ihene, mureke mbabwire ngo Yesu ngo yabwiye abantu ati nimureke urukungu rukurane n'amasaka. Ubu turanduye urukungu rushobora kuzamukana n'amasaka ntitubimenye, ariko uko biri kose amasaka namara kwera, amasaka azaba agaragara n'urukungu rugaragare. Burya urukungu n'amasaka muri korali rubamo, urukungu n'amasaka mu bayobozi ruharahaba, urukungu n'amasaka mu badiyakoni, urukungu n'amasaka mu banyamasengesho, urukungu n'amasaka
mu bahanuzi, urukungu n'amasaka mu bavuga butumwa, urukungu n'amasaka mu bakristo biba birimo igihe cyo kugira ngo rurandurwe ntago kiragera, ariko ngo amasaka azayahoneka urukunga rucanisha umuriro. Ndashaka kubabwira ngo intara irimo kuboko kwe. Nagira ngo mbabwire ngo Imana irimo iragosora. Ni icyigisho nigeze gusohora muri 2019 twinjiye muri 2020, mbabwira ngo intara irimo kuboko kwe. Burya kwirirwa tuvuga ko dukijijwe, kuvuga ngo ndi umukirisitu ntawe utabivuga. Guza kuri kamera ukabwiriza mwarabibonye ntawe utabikora, n'abarozi baraza buryo baba bahicaye kuri kamera abarozi. Abagikuzimu burya nabo barahaza, n'abafite imiti yo mu bapfumu bose baba bahicaye, n'abasambanyi n'abatarigeze bakizwa n'intumwa za shitani. Gufata imikoro biroroshye, kwitwa patre apotre biroroshye, no kwitwa bishop biroroshye, kwitwa evangeliste biroroshye, ariko urukumbi, urukungu n'amasaka Imana izabirobanura. Ibibazo mubona tugenda tugira by'ubuzima ni intara Imana ibi kutugosora. Hari abantu Imana igosorera mu bupfubyi, hari abantu Imana igosoza ubupfakazi, hari abantu Imana igosoza inzara, hari abantu Imana igosoza kubavuga, hari abantu Imana igosoza kubabeshyera, hari abantu Imana igosora igosoza kubirukana ku kazi, hari abantu Imana igosoza abagabo babo babi, hari abigosoza abana babo babi, hari abigosoza bo bakorana babi, hari abigo. Imana ifite urutaro kandi nta muntu utagosorwa n'umwe. Ibi bibazo rero mubona turi kunyuramo nibyo biri kutugosora. Iyi Imana iri kukugosoza umugore mubi uguca inyuma, ikagugosoza umugore mubi ugusuzugura. Iyo umutaye uhinduka inkumbi. Burya hari abantu benshi mugifite mikoro mumeze nk'inkumbi zirindiriwe gucanishwa umuriro. Hari abantu mukiri mu makorari muri inkumbi zirindiriye gucanishwa umuriro. Muri inkumbi. Hari abantu mukiyoboye amatorero muri inkumbi murindiriye gucanishwa umuriro. Hari abantu bari mu mirimo myinshi itandukanye muri inkumbi murindiriye gucanishwa umuriro. Ndakwinginze kuko Imana ikiri ku ntebe y'imbabazi, uhinduke wo kongera kwitwa izina ryitwa inkumbi, kuko ngo inkumbi ntizazihunika. Nta mucuruzi nta muhinzi ujye ubika inkumbi, nta n'umugosozo ujye ubika inkumbi. Inkumbi se wazikoramo ubugari? Inkumbi wazikoramo igikoma kiragatsindwa z'ukuntu kibiha? Inkumbi se Imana yayimaze iki? Inkumbi yiyoboye itorero niba we ndumva ngo yahereye ku murongo aterinda bose, abakobwa bo mu makorari, abakobwa b'abadiyakoni, abo muri protokoli, abagore bose ugasanga yabateye inda. Ubundi akajya mu bya cumi bamuturira akajya agenda ati mujye kuzihubuzamo. Inkumbi nuko zikora. Inkumbi se wayiha ngo niyobore korari? Inkumbi ikayobora korari ni uguhera kubo baririmbana mu ijwi rya mbere akabamara, mu ijwi rya kabiri akabamara, ugasanga korari yose yabaye abagore be. Ntabwo inkumbi simara iki. Nimba umuhinza gosora inkumbi akazijugunya, ushaka kumbwira ngo Imana nizabika inkumbi se zavamo iki? Ntizizavamo ifu y'ubugari, ntizizavamo ifu y'igikoma. Inkumbi nta nubwo zavamo impengeri ngo nibura bazitogose bazirye. Inkumbi ntugahure n'inkumbi y'umuhanuzi. Rero uzi inkumbi y'umuhanuzi, za zindi zose muvuga ngo zibahanurira, zibaderevera, zikora ku mabere, zikora ku munwa, zikamanuka zikagera na hahandi, burya nizo nkumbi Bibiliya yavugaga. Umuhinzi nimba afata inkumbi akazijugunya amasaka akabika cyangwa ibindi, menya ngo n'Imana inkumbi ntacyo yazimaze. Inkumbi nyine, inkumbi iyo uyibwiye ngo ndashaka kunsengere, irakubwira iti ndagukorera deliverance. Ihera ku mabere kuderevera, na ku mabere ni kuri, ihera ku munwa. Ihera ku munwa, inkumbi kamanuka hose, ukazumva ngo umuhanuzi yaguteye inda. Si umuhanuzi ahubwo ni inkumbi. Burya impamvu bababwira ngo banza muyampe ngo uhanurire, burya ni inkumbi ntubarengane. Kandi ntabwo inkumbi ivamo amasaka. Inkumbi y'umuyobozi, inkumbi y'umuvugabutumwa, inkumbi y'umugabo yicara igakuramo impeta ikigira umusore,
igafata umugore ikamuhamba igafata abana ikamuhamba ati nge ndi umusore bose akabahamba kandi bagihumeka ziriya ni inkumbi dufite mu itorero ni inkumbi zizacanishwa umuriro nicyo zirindiriye ukigira umukobwa kandi uri umugore warabyariye wanyungura umufiyemere kandi uri umugore wabyaye ugatandukana n'umugabo ni inkumbi niko zikora ni inkumbi zirindiriye gucanishwa umuriro Waburi n'umusaza ushaje ntubyemere. Hamugani w'umukozi w'Imana ngo hari abasaza bashaje batabishaka. Inkumbi ugafata abana wabyayo te ndi umukobwa. Bose ukabica ukabamara. Ni inkumbi. Imana ikurinde kuba inkumbi. Inkumbi zizacanishwa umuriro. Badiya ko ni barogana zibari inkumbi. Ariko ngo inkumbi zicanishwa umuriro. Azeze imbuga ye burya Imana ifite intara iratugosora njya mbabona kure kamera nkababona ukuntu mwirirwa muterana amagambo burya iyo bari kukubeshyera Imana ibiri kukugosora kugira ngo ugaragaze uwo uriwe iyo muje gutukanira kuri kamera muri abapasiteri burya bahita bamenya ko uragiye intama cyangwa uragiye hene ugira ngo suzababeshya ngo uragiye intama rekada uzava kuri kamera bamenye izo uragiye nimba ari n'ingurube bazabimenye inkumbi dufite nizo ziza hano kuri kamera zirirwa zituka zitongana burya ni inkumbi zirindiriye gucanishwa umuriro ariko ngo Imana izafata intara yayigosore Imana ikugosoza umugabo mubi bwacyo kabugiye gushaka undi ukabamaze kuba inkumbi Imana ikugosoza abakwanga n'abakuvuga ejo uti nzajya muri ribu no muri polisi uba wamaze kuba inkumbi kandi uri umurokore nambe n'abajya muri polisi na ribu hari n'abajya gukubitisha abandi nkuba hari n'abajya mu bapfumu mukicara kuri kamera mwicaranye imiti y'ibikundiro ngo mukunde mukundwe burya nuko muri inkumbi inkumbi zirindiriye gucanishwa umuriro inkumbi zuzuye mu rusengero niyo mpamvu abantu batagishaka kuruzamo inkumbi zaraje kuri izi mbuga nkoranyambaga niyo mpamvu abantu bareba ibyo mu rusengero n'ibyo abakozi b'Imana isesemika bica nta ugishaka kubyumva nuko berize inkumbi nizo zateye ibyago n'amakuba inkumbi zazicanisha umuriro ndakwinginze Imana ikurinde kuba inkumbi Imana iri kutugosora buryo guteje ubukene kakwambura amafaranga ibigira ngo urebe ukutaba inkumbi iyo wihanganye ukakomeza gusonza Imana iravuga ngo aya n'amasaka nzayahunika mu kigega iyo ukomeje rero gukora ibyaha kugira ngo urye Imana iravuga iti iyi ni inkumbi nzayicanisha umuriro iyo guteje ibyago n'amakuba kwihangana uhinduka amasaka ikazaguhunika mu kigega iyo guteje amakuba kwihangana ubuhindutse amasaka Imana izaguhunika mu kigega iyo guteje ibigeragezo ukihangana ntugwe Imana irakwibikira itariya n'amasaka yange nzayahunisha iki nzayahunika mu kigega Imana yiguteje ubushomeri bukakurya bukakubabaza ugakomera ukihangana Imana iravuga ngo ari amasaka yange nzayahunika yiguteje ubusiribatera ukihangana ntujye mu bagore n'abakobwa Imana irakureba itariya n'amasaka yange nzayahunika mu kigega yikugerageje uri umushumba ukihangana ukayobora intama neza ukihangana iyiri mwijuru iravuge ngo ariya n'amasaka nzayahunikisha iki nzayahunika mu bigega ariko iyo uguye ukabivamo hinduka inkumbi kazagucanisha umuriro tugiye gusenga Imana Imana niturengere ariko ngo intari iri mu kuboko kwe intari iri mu kuboko Imana yaragosoye Imana yagosoye mu bashumba, Imana yaragosoye mu bavugabutumwa, yaragosoye mu bahanuzi, yaragosoye mu bagore n'abagabo, yaragosoye. Kandi ubutuvugana amasaka ari mu bigega arabitse, ariko ni inkumbi zirindiye gucanishwa umuriro. Hanyuma ko ngiye gusoza, tuvugishije ukuri uri iki? Nshobora kutamenya icyo uri cyo ariko we n'umutima wawe urabizi kuri inkumbi cyangwa uri amasaka
ariko nimba uzi kuri inkumbi wafatiraho bigereye amaboko n'imbabazi z'Imana biracyahari warambara rukabwira Imana uti ndashaka kuba amasaka ndashaka kuba amasaka sinshaka kuba umurama sinshaka gucanishwa umuriro umuriro tabaza Imana bwira Imana uti nakubereye inkumbi igihe nemera gusambana n'urya musore bwira Imana uti nakubereye inkumbi igihe nemeraga kwikingira nkijijwe bwira Imana ngo nakubereye inkumbi igihe najyaga kuguza amafaranga ntazishyura ubwira Imana uti nakubereye inkumbi igihe najyaga guca inyuma umugabo wanjye bwira Imana uti nabaye inkumbi igihe nigiraga umukobwa kandi ndi umugore bwira Imana uti nabaye inkumbi igihe niyitaga umufiyemere kandi naratandukanye n'umugabo bwira Imana ngo niyise inkumbi wa munsi nagwaga nkajya mu bapfumu bwira Imana uti nabaye inkumbi igihe nasambanaga bakampakazi bwira Imana uti niyise inkumbi uti igihe wagwaga ukiyoberanya ukigira umukirisi tukandukanywa inzoga yo Imana ikubabarire inkumbi zizacanishwa umuriro amasaka azahunikwa mu kigega iri jambo niri kurobanure nimba utari amasaka uri inkumbi nudahunikwa uzacanishwa umuriro ndagusengeye mu izina rya Yesu nguhamagariye Imana mu izina rya Yesu Imana iracyicaye ku ntebe y'imbabazi humura ntago irahahaguruka wibyemera gucanishwa umuriro imbabazi z'Imana ziracyahari ibiganza by'imbabazi biracyarambuwe haracyari amahirwe n'ibyiringiro yuko wakongera ukaba amasaka wahunikwa mu bigega Imana ikagukuraho umujinya Imana ikagukuraho ijisho ribi dusenga Imana mana nziza ijambo ryawe ni inkota ijombi gahinguranya ifite amogi yombi ijambo ryawe ni indorerwamo umuntu yirebera makamenye cyari cyo nuko asa ijambo ryawe ni umunara muremure abakiranutsi bahungiramo abagakizwa ijambo ryawe rirazura rikazahura ijambo ryawe rirakomeretsa rikomora ijambo ryawe nirizima rizira intenge ijambo ryawe rikura mu bupfu rikajyana mu bugingo ijambo ryawe ryandika amazina yacu mu gitabo cy'ubugingo ijambo ryawe rirahindura kandi rihirika imisozi itabimenye ijambo ryawe ndasenze kugira ngo iyi message igere hafi na kure urikurikiranira igira umumaro urikurikiranira ikize urikurikiranira izure urikurikiranira ryomore urikurikiranira ndakubashye ndagushimye kubwa ijambo ryawe ndagushimye kumvise gusenga kwacu sengeye abantu bawe bari hafi na kure kandi ngushimiye kwirisengesha uriherekeje ndetse n'ubu butumwa buherekeje bukagera kuba bwagenewe cyubero n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo amena mbifurije amahirwe masa yo kuba amasaka tukazahunikwa mu kigega kandi haracyari byiringiro nawe igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka Imana y'amahoro ibaho umugisha bakunze ibijambo amena